Izina Albert. Albert ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rikomoka mu Budage, aho riva ku ijambo ry'Ikidage ryitwa Al Eltbelt, bisobanura umugabo w'icyitegererezo, umunyacyubahiro cyangwa se umuhanga. Umuhungu witwa Albert arangwa no kugira umurava, gukora cyane ndetse no kuba rwiyemezamirimo. Kwigenga ni ibintu biri mu miterere ye cyane, kuko akunda kurangwa no guharanira kuba umuyobozi mu bihe byose, akaba ari wa muntu udapfa kuva ku izima mu bitekerezo bye. Afite ubushobozi buhambaye bwo kwisanisha n'ahantu ageze, kandi ni wa muntu wita cyane ku bantu bari kumwe nawe, akanabasha kubereka urukundo. Biragoye cyane yuko Albert wamubwira ikibazo ufite ngo narangiza ntagufashe kugikemura. Nubwo ari gutya ateye ariko, nanone Albert yanga umuntu wese umusuzugura. Ibi ngibi bikaba byamutera kukwereka iyindi shusho ye uba utatekereza. Albert ni umugabo cyangwa se umuhungu icyarimwe ugira igitinyiro, ariko kandi akanagira igikundiro cyo hejuru. Iyi mpamvu rero ikaba ari ikunze gutuma benshi bamwubaha kandi bakanamukunda icyarimwe.